ikibazo kirehe ubishaka pfukame
afatira umwanzuro ariko ntabwo ndi kubwira abo yabonye namwe benshi mbona hano ushobora kuba utaragira kuri iya ntambwe bataragira kuri iya ntambwe namwe murabyumva ariko n'abayigezeho nibyo mvuze ari communication twese iratureba niyo waba ufite umuntu umwemeranyijeho cyangwa se mubana ni byiza kuganira gushyira hamwe kwizerana no gupangira hamwe kuko iyo ushatse gukora ibyawe niyo wakora ikintu cyiza ukagira ukagura inzu nziza mu kiyovu utaragishije mugenzi wawe inama ukazaba gukora surprise ngo ngwino nkwereke inzu naguze mu kiyovu akayibona ntabwo ushobora gutekereza ko ari bishimira ariko ntabwo yakwishima ushobora kuvuga ati se kuki wafashije miliyoni ijana ukagura inzu ntitwari kugura indi ya miliyoni mirongo itanu y'Abatarama andi mirongo itanu twakoramo business cyangwa twakoramo ikindi kintu urabyumvagira so iyo mwaganiriye mukakora ikintu mwese hamwe kizana umunezero ownership ariko ushobora gukora ibyiza ariko mugenzi watabigizemo uruhare ubu bwiza bwabyo ukabura so iyo niyo nama nabagira yo kuganirira hamwe kubahana gukundana no gukunda abantu n'abavandimwe ntuzakire ku nshuti zanyu ari inshuti za aremi uzazikunde nawe zasanga uzazikunde n'umuryango ni ko umuryango wubakana tukubwira twabuka natwe tukishima tuvuga ko twabonye umuryango ubwo cyo nabasaba ikindi tubasengera imana ibahe umugisha ubundi njyewe nubwo muri akazi kagoye ariko ni n'umukirisitu muri ingendo ya gahunda kubasengera twabasengera tukabahesha umugisha kandi ndabizi ko imana yari kumwe natwe hano kuko bacyafite urugendo rurerure nabwo imana ize kubafasha mu bindi biri imbere byose bafite ubushobozi ngo mwemereka mbasengere ikibazo kiri hehe ubishaka apfukame kuri imana nziza ubushimwe bw'abavandimwe buhuje ndetse turasaba gukomeza kubahugisha kandi uburyo ni gahunda zabo zose zitunganye ndetse ni gahunda zacu zizabaho uko byiza nyagasani imana izabaho gushyira icyo baha amafaranga bategura ubukwe bwiza bazabaho neza bazabaho n'abakobwa bazabaho kubana neza ndetse n'imiryango n'inshuti twese nyagasani imana ibakwiringira ibintu byose ubaha amafaranga kuko byose bibakira mu buzima bwawe ese icyuka cyose ubahe n'ubuzima urabona ko mfite agasa oroza tukagushima tugasanga n'abavandimwe bose bari hano kuba batateye intambwe nabo bakibaza bashobora kwitera kugira ngo nabo bashobore kwishima ubuzima bwabo ndetse mpamvu twese uduhe umugisha muri gahunda zacu zose turimo ndetse nawe ugiye gusubira mu nzira zitandukanye nabo bahumurije